Yego, bakobwa banjye, niko. Ariko mwagize amahirwe, uriya mukobwa aza kubura, ariko ntimugire ikibazo, Intore araza kubahamagara kugira ngo mukorane nawe clip. Ese ubwo agarutse, mama? Reka sha. Icyo nabonye cyo ni uko uriya mukobwa asa neza neza na Keza, kandi bakaba babyina kimwe. Tubafitiye itangazo ryihutirwa riturutse ku muririmbyi w'icyamamare Intore. Arashakisha nyir'urukweto rwiza yatoye mu gihe cy'amarushanwa yari yateguye. Aramusaba ko yagaruka ejo saa 6 kuko yaba ari we wahiswemo. Ariko numvishe hari n'ibihuha bivuga ngo yaba atari ukumuhitamo gusa ngo abyine, ahubwo yaba yaramwikundiye. Muriyumviye rero, mugomba gukora uko mushoboye ruriya rukweto rukazabakwira, muranyumva? Bibaye na ngombwa ni ukubashakira umuntu ubakorera massage ibirenge, ariko rukabakwira rwose. None se mama, rutadukwiriye? Oya, rugomba kubakwira rwose, si byose. Shyiramo neza, urukweto rurankwira. Mbega ubwato! Oya, rurankwira. Bishoboka. Next. Bishoboka nawe. Washyizemo neza. Ufite ubwato ntabwo bwajyamo. Shyiramo neza, ariko rurankwira. Umunsi wose mutegereje nawe mbona simbyumva. Umva, wakwikuye muri uriya muzimu umukobwa ugiye kuzaguhindura umusazi. Umuzimu umukobwa wanjye ni umusazi? Yego, ntabwo uri umusazi, ariko ntiwibagize ko ari njye wahisemo ko tuzakorana clip. Intore, mwumve, ibyo avuga ni ukuri. Ugomba gukora alubumu yawe, tekereza ko alubumu yawe, kandi abo nibo bakobwa ugomba gukorana nabo. Cyane cyane ko turi hano ku bwabo. Umva, ahubwo indi nkuru nziza: mu minsi iza uzaze mu rugo nkwereke iwacu, urebe ukuntu wakoze amahitamo meza uhitamo abakobwa babiri beza nkatwe, sibyo? Gira vuba se nyine. Ndabona byose birangiye, ushobora gushaka aho burira. Twifitiye abashyitsi mu kanya, utaza kutubuza amahoro. Turacyafite igihe, turacyafite umwanya wo kwisurira abantu. Umuntu aragira ibyago agasurwa. Kugira ngo tubamenyeshe ko byabonetse, ushobora Yego ma, nuko ariko rwose twishimiye kwakira umuririmbyi w'ikirangirire mu rugo rwacu, cyane cyane umunyamahirwe ari wese umubyara. Abakobwa bawe ni ab'igikundiro cyinshi cyane, uzabona byiza byinshi bibaturukaho. Bazi no kubyina rero. Ni n'abageni beza, bazavamo abagore beza nka nyina. Mureke rero. Twifurizanye ubuzima bwiza sha. Hello, I'm home. It's okay. Murakaza neza, mugabo wanjye. Ubu wadutunguye. Ni karibu, ni karibu we. Naremba kumbuye we. Ni inama twa Baba we, nibyo. Muradutunguye ariko. Ni karibu rwose, turabishimiye. Ndabibona turizihiza umunsi mukuru. Ntugire ikibazo, sohoza abashyitsi bakwibwira, hasi genda basobanurira. Nitwa Rubangura. Nitwa Mazimpaka. Nitwa Intore. Intore nka wa muririmbyi? Ni njyewe. Okay. Ibyo ko uraho ma, uraho neza. Uraho, uraho, uraho. Uraho gikoko. Uraho. Umeze ute? Turabishimiye rwose. Tuba tugiye no kujya ku meza, ni karibu rwose, hanyuma tubonereho no kubasobanurira abashyitsi. Ese umukobwa wanjye ari he? Ntugire ikibazo chéri, ari mu kazi, yagize akazi kenshi. Dore rwose, dore n'intebe ngiyi. Keza, ngwino sha, papa we yagarutse muhira. Keza ninde? Ndibutse papa yagiye mu mujyi kandi yagiye gusura inshuti ze. Nibyo papa yavuze ko azagaruka ejo. Ejo? Ibiryo byiza rero rwose, ubu nyine muryoherwe, abakobwa mumfashe guseruka abashyitsi. Rwose kandi nyine muzadutumire twese iwanyu mu mahanga, birashoboka, biroroshye kugerayo. Rero nimujya no kugenda muzatubwire tubaherekeze. Rero mugenda amahoro, ubwo tuzongera tubonane rwose. Mugenda amahoro. Na ya clip muzaze muyikorera aha nta kibazo. Murakoze cyane. Yewe. Zaba madamu. Uyu uriya wimwitaho ni umukozi wacu. Umukozi wanyu? Yego. Umukozi? Keza. Keza. Papa! Keza uraho. Keza kuki wambaye nabi gutya? Mumbare. Kuki wambaye nabi gutya? Urukweto ni urwawe? Yego. Burya yari Keza. Ushaka kugupima? Kagize Imana papa akaba ahari, mba ngashwanyaguje. Ni wowe. Action. Dafite ngo mufire mu. Hoki. Genda. Genda izo nkobwa. Nta soni murantotereza umwana bene ako kageni. Fata inkobwa zawe muve hano mugende. Fata hoshi. Toka kwenda kule. Hoshi, fata izo nkobwa zawe. Musohokere mu gipangu se. Genda. Genda. Oya dukomeze n'abahari nta kibazo. Izire umwereke umuryango, izire kana keza nakunze, izire nkundire nkotoneshe, izire nkubwire mu gituza, izire maze uturize mama, izire. Izire keza nakunze, njyane nkwereke imiryango yanjye, yegoye erega nkubona nahisemo uri kibusu, gumu yegoye cunyera ku mubyimba mwana nakunze, yegoye gumu izire mama nkwereke iwacu ibwami, ubu mwamikazi, yegoye gumu. Izire kana keza nakunze, izire nkundire nkuteteshe, izire nkwereke umuryango, izire kana keza nakunze, izire nkundire nkutoneshe, nkubwire mu gituza, maze uturize mama.